Tugera tuganira n'abantu bagiye batandukanye, ariko mu by'umwihariko tumenya amakuru ari muri karitsiye, aho tugera duhura n'abantu n'ingeri zigiye zitandukanye, tukaguhereza amakuru. Ukurikiye hariya kabisa, urumva bari kwibaza ngo ariko ngo ubundi izi karitsiye turimo bazita gute? Batubwirire, babwire ngo ino karitsiye twajemo uyu munsi bayita uku n'uku n'uku, ku buryo ushobora kuharangira nk'umuntu utahazi akaba yamenya izi karitsiye, izi hood turimo. Aha bahita mu Ruturusu cyangwa se Umudugudu w'ahangaha cyangwa se akagari k'ahangaha? Akagari ni Turusu, sibyo ra? Bivuze ko udatuye muri izi karitsiye rero nawe ntabwo zituyemo, nabibonye, nimba utazi umudugudu ukaba utazi akagari. Iriya etaje hano ni mu Ruturusu, nkaba ni muri Bibare, sibyo? Ni abantu tuba tugize gute, turebana, ubutatse yatabara, njye nkatabara hano, ibindi bintu. Ako munsi ubu hari ikintu cyakora, ubu ngubu biramutse bibaye ngombwa bakakubwira ngo kuba muri Kigali ntibigishobotse, umujyi wundi wumva ushobora kuba wajya guhigiramo ni uwuhe? Njyewe? Nyuma ya Kigali, undi mujyi wajyamo ni uwuhe? Ari Bujumbura, uretse no mu Rwanda iwanyu hano, nako iwacu hano nta bintu njyewe umujyi wose njyewe ubuzima bwose ntubona aya mazi ashobora kutemba nkinaganika agahita nabona abaye menshi, nkorera nkazamuka. Umujyi wambwira rero sinzi, mu gihe njyewe mfite amaboko atari kwiba gusa, nzaguhingira ukoropere, njye nkwereka ubupfura navukanye njye iwacu banderanye. Bivuze ngo hehe no kwambuka Nyabarongo? Oya, ntabwo bizasubira. Oya, birashoboka, ariko wenda kereka simumbaze uko bizagenda. Ngo kukwambuka nza byambijije icyuya, ngo bado bado, ngo kukwambuka nza byambijije icyuya. Dufite Loni. Ariko reka nkubwize ukuri, ubundi wageze muri Kigali uba ugomba gukaba ku buryo utazigera na rimwe utekereza kongera kwambuka Nyabarongo. Aho wagera hose wakwambuka, kuko amazi yose ni amazi. Icyangombwa tuba twaraje guhiga si ubuzima. Nimba wubatse mu Bugesera, Zambuka ariya mazi. Numva amazi ni amazi, ntago avuga ko azagutwara, waba uri mwiza, waba uri mubi. Aha aragutwara. Aragutwara. Ariko nanone waje mu murwa gushaka amafaranga, bivuze ngo ntabwo ugomba gusubira ariko ugiye kubasura. Icya mbere, irinde kubangama. Ibyo ngibyo byo njya mbibwira abantu. Amahoro yishake muri wowe, ibintu byose ubyihore. Yego pe, niwakora neza 100%, barakubangamira, ariko Imana ihora Ihari. Imanika amaboko yombi, imanika akaboko, ihora ivuga ngo ihangane, nanjye narakubiswe. Ushatse kuvuga iki? Tuvuga ko Imana njye mvuga ko abantu basenga. Imana ihora ihoze. Imana ihora ihoze. Ariko ngo Marongi niko soma Emmanuel data, sinzi impamvu yabikoze, ugahera rushya ruha ruha ruha, ariko sinabinyuze rero. Njyewe hari impamvu y'imiryango yiwe, kandi niyo yasigiye nayo ndabibona kuko ibyo yavuze ari ukuri. Niba ufunzwe ifungwa ry'imyaka 5, ubyuka n'abantu batanu, hagira umukugemurira, ubundi abo ni abantu, ugapfusha umwana, hagira umugusura, abo ni abantu, uvanga abantu ngo babaye abagome. Wa mutumya mvuga kare morore mari. Ubundi bajya bavanga Imana niyo ibizi. Yani birakureba, ntibajya no kuwucomoza. Oya, ariko musa twarimo tuganira nyine, twagira ngo twihere Abanyarwanda ukuri. Oya, nyine tunabaganiriza cyane, ariko gusa ikigaragara cyo ufite byinshi byo kuvuga kandi ufite n'ukuri n'ishingiro. Ufite ibintu nyine ushobora kuba waganiriza abantu kandi by'ingenzi, kandi bisobanutse, kandi bishobora no kuba byakubaka umuntu cyangwa se bikaba byanamufasha umuntu agendeye kuri story y'ubuzima. Ndabeshya se? Ntabwo ubeshya, ntabwo ubeshya. Ibyo uvuze ni ukuri, kandi ibyo uvuga ni ukuri. Uyu munsi urugendo rwo kuba muri Kigali se, cyangwa se ukigera muri Kigali, ni ikihe kintu wumvaga ko, cyangwa se ukigera muri Kigali? Ni ikihe kintu wumvaga kiguteye ubwoba? Njye numva singira ubwoba mu buzima bwanjye, ntabwo. Mbese imbaraga zituma ukomera cyane kugira ngo ubashe kuba muri uyu mujyi uzikura he? Nuko niyumva ko njyewe nimba mburaye, mfata umukadara nkawufunga, nkamenya ko ejo byanga bikunda ngomba gukora nkatunga inda yanjye cyangwa n'ibishoboka byose, nta muntu mbajije ngo naburaye njyewe. Ariko ubutangiye ndashaka tuzicare tuganire neza. Ubundi utuye muri izi karitsiye neza, ngiye butanzaza kukwirebera, twicarane tuganire, noneho turi no kunywa akantu. Ibyo ntabwo ari byo bya mbere. Ugira telefone se? Urayifite? Okay. Ikiganiro nakagaruka. Uyu mupapa twaganiriye neza cyane, hari byinshi atubwiye, ariko ubu ngubu turamwibikiye. Ubutaha tuzongera duhure nawe, noneho tuganire bya nyabyo turi kumwe, noneho twicaye n'ahantu turi, noneho duhereze Abanyarwanda ukuri kose. Murakoze cyane. Njyewe na Kiwi wa muhungu w'Abanyarwanda, iyi ni ya channel yanyu Kiwi Rwanda Africa One. Mukomeze mukore subscribe kandi mukomeza gusharinga ku bantu banjye hirya no hino kugira ngo ibi bikorwa bigere ahantu kure cyane. Twebwe ntabwo twinginga subscribe kubera ko twamaze kumenya ko dufite abantu bacu b'inkoramutima babidukorera umunsi ku munsi, tukagira abadiaspora bagomba kudusapotinga, Abanyarwanda bagomba kudusapotinga. Mwese muri inkoramutima cyane kuba mwadufasha gukora aka kazi neza, tukakanoza neza, kuko umuntu umwe ntabwo ashobora kuba yakwihaza kugira ngo abe yabasha kuba yatera imbere cyangwa se abe yabasha kugira aho agera. Umusa, nawe urabyemera yuko umugabo umwe adashobora kuba yakwigira? Birashoboka, birashoboka, kuko niba ufite umuryango uvuka uzi ko utari ikinyendaro, umuntu ukifata nta kintu uzi wahemutse ngo wenda baguhane ubyange, aho ndashyiraho akitso. Ntabwo bishoboka ko wagera aho ugera. Ndashyiraho akitso. Ntabwo ushobora kugira aho ugera udafite abantu bagusapotingamo na gatoya. Ushobora kuba udafite umuntu ugusapotinga, ariko wowe wakoresha imbaraga. Ureba wenyine gusa, ureba wenyine gusa, utazwi, nta wundi muntu ubaho. Ariko hari umuntu ushobora kugucira inzira, hari ukuntu. Akazi ukora ufite amaboko. Yego. Ko ufite ubumuga se, ninde wantunga se? Ahubwo aho ngaho biba birangiye. N'umukire buriya iyo mukorana ukagira ikibazo. Uzi nabwiye ngo njye ufashe urugendo rwanjye wakuvuna, naba nka wa mugabo wagenze n'igare isi yose, byakuvuna nako byamvuna ngiye kuko. Musa, ngewe nzagaruka aha ngaho ubutanze, twicare tuganire. Guhura n'abantu n'ingeri zigiye zitandukanye, tukaguhereza amakuru ndetse tukanabafasha kuruhuka mu mutwe, kuko abantu tuba turi kumwe nabo ni wa muntu wagufasha kuruhuka mu mutwe, n'abandi bakumvamo na story abantu bagenda bahura nazo. Isi ntago isakaye, hari igihe abantu uyu munsi bimeze neza, abandi bitameze neza. Bikwereka rero ko tuba tugomba kugenda tubagira ahantu henshi hagiye hatandukanye, mumenye ayo makuru turi mu Rwanda, uri hirya yarwo Amasimbi. Tuguhaye ikaze kuri Bikumi, ngwino tu uhure natwe, uganire natwe, umenye byinshi bigiye bitandukanye ndetse biba biri kubera hano ku mihanda ya hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ndi kumwe n'umusaza ahangaha, sinzi ari n'umusaza cyangwa se ari umupapa. Umusani. Ni umusaza w'iki? Papa. Umupapa. Umusaza w'iki? W'umupapa. W'umupapa. Eh, umupapa. W'umusaza. Eh, w'umusaza. Aha yawe bakwita nde? Bahita Jean Baptista. Aha, Jamba. Ukunzwe. Umwana ukunzwe. Eh, uwo bakunda kwita mu izina ry'abahanzi bamwita Kupa. Kupa. Eh, witonze gatoya baraguhamagara ukavuga ati 00, bagakupa. Ambo nta mpamvu twagiye. Yo. Nzando. Zano. Eh, Yo. ubwo rero hagati y'aho ngaho ikiganiro kino hano aha ngaho ku gahunda ziba zimeze. Ku gasima. Ku gasima. Aho gato. Yes, njya nkorera kuri aka gasima, njye nkorera city. City. Eh, Yo, ah. aho bakubwira ngo va ku gasima, haguruka, genda gukora, kuri amaboko mu mufuka ukore, twirukanka. Nimba ubona byanze, baza mugenzi wawe umubwire uko gahunda zaba zimeze. Eh, twagiye. Twanagiye. Tugeze mu gasima, twagereka tukagaruka wasanga. Nusanga byanze byagenda biti, garuka umbaze nkubwire uko inzira zigomba kugenda. Ndabikubwira kandi mbikubwira ko nkwereka site uko ugomba guharurwa ikagenda. Twagezeyo. Twagezeyo. Tugezeyo, twagera ku gasima ugafata ku modoka. Ntabwo nakubwira ngo waka agasima uragakoraho, fata umufuka wikorere. Twikorere isima cyangwa dufate igitiyo tuyore. Yore. Twikorere, twakoze akazi runaka. Fata, kura amaboko mu mufuka, dukore. Dukore. Nta mpamvu. Kura amaboko mu mufuka. Niba nkubwiye ngo ni 1000, tima sente zabura. Sente zabura. Sibo bataka bamama bandeko balongisebo. Balongisebo. Bajyame abyole. Atkumnira. Alese. Wachole asekole yayi. Alebe. Ninanga sanga abana baryamye bizagenda bite kandi nta kofi nabonye? Noneho ubwo jyewe ugomba gukoresha imbaraga zose zigomba gushoboka. Ladies and gentlemen, ntabwo nzi ngo yavugaga ibiki umusaza, gusa nanjye nari nateze amatwi. Icyo numvaga ni uko umusaza yavuga gusa ngo bamwita Kupa. Kupa, ahangaha muri karitsiye, turi muri karitsiye kabisa, mbona ishyushye. Nawe wambwe ngo uri umupapa, harya nibyo? Nibyo. Ufite umugore n'abana? Original, apana pirate. Bahita Nzando. Zando. Kupa. Ukunzwe. Umwana ukunzwe Kupa. Ariko uri guturika, uri kuvuga uturika. Bana, original, apana. Wagira ngo uri n'umuraperi, uri umuhanzi. Bana, nabikozemo ikihe cyane biriya bya banizo, bariya batwarakoranye. Banizo mwarakoranye? Twavukanye hamwe i Huye. Ah, mwakoranye gute banizo? Kwa nizo twiganye mu mashuri guhera mu wa kane primaire, turayiga nabo basizemo, jye sigara hasi. Warasibiraga cyane? Wasibiye imyaka ingahe? Nasibiye imyaka nk'itatu. 3 mu mwaka umwe? Ayayaya, harimo Mu mwaka umwe ntabwo nigeze nsibira mu wa kane primaire. Bo barazamuka, ajya nikomereza iby'imyuga. Banizo mwakoranye gute? Nizo tuvugana uyu nguyu ni Nizo w'umuhanzi? Kabosi? Kabosi. Ni we wenyine cyangwa ni n'abandi? N'abasafi bariya bose twariganye Butare Catholique. Butare Catholique. Mwigana icyo gihe byari bimeze gute? Bari bameze gute ishusho? Byari wane. Nta kibazo cyari. Ni inkuru wibukaho yabo yigeze kugutangaza ba Nizo, inkuru wibuka yabo? Bariya twariganye, ebane n'indirimbo yabo twatangiriyeho. Bayitaga Safi na Nizo bari kumwe baturutse hariya i Huye. Bibaye byakwicara ugakunda cyangwa ukicara ugatuza. Ebana byaricaye birababera biranashyuha. Urumva? Ariko hagati y'aho ngaho nanjye nababwiye ati ariko mutere imbere nubwo mwasize, nanjye muzanyibuke. Bazakwibuka. Umuntu bita ngo Kupa wari umuhanzi urenze. Oya, jyeweho gatoya nabifasheho gatoya, jyewe mbivamo nirukanka mu by'imyuga, njya kwiga iby'imyuga. Wahise wowe barakomeje wowe uhita ubivamo. Njye nigire mu by'imyuga kubera ko hari akantu kajya kaburaho gatoya. Nafashe posezi, mfata metero, njya gupima misire, ndavuga ati jyewe reka nkurikirane iby'imyuga. Bo barakurikirana kubera ko bari bandushije ikofi, nta kofi nari mfite. Ariko jyewe mo hagati y'aho ngaho narize kwa Semuhungu, tugakomeza tugahura. Noneho mbasiga i Kigali kuri Sideparare, Sideparare hariya kwa Munyagasheke, niho twari duturanye hariya. Nanjye nabaye hariya mu Cyarabu, turigana turakorana, nta ribi, nta mutima mubi, nta muryane wigeze uzamo. Ebana abana bariga, natwe turiga, turakurikirana. Uhita wikomereza iby'imyuga. Nikomereje imyuga, njya kwiga, nayize kwa Semuhungu Karubanda, ndayiga. Ubu mbonye posezi, nuretse ko babyibye, mbonye posezi abona postasiti, ebana tayari akazi nagakurikirana. Uhita ukubita kabisa. Ebana certificate yanjye ndayifite. Utuye muri izi karitsiye? Ntuye muri izi karitsiye. Aha, hariya utuye ko ufite abana bangahe? Mfite abana bane. Abana bane bose urabaribasha kubarihira bakiga? Bari kwiga, ariko ikibazo ni ubushobozi bukeya. Ariko mbonye uwantera inkunga, buriya nanjye hari icyo natamo muri bariya bahungu, nabo bagakura bagafata indi gahunda, bagafata indi ntera. Nanjye nicyo nshaka kugira. Ndabyumva, nta ni ibintu biba bitoroshye.